Abantu bashobora kukubwira amagambo meza, abandi bakakwereka urukundo, ariko ntibazigera bagukorera urugendo. Iyi si ntabwo ihoramo urukundo ruhoraho, ihoramo intambara, ihoramo ibigeragezo. None se utekereza ko wabaho utagira igikomere? Oya, ibikomere byawe bizaba ari ibimenyetso by'uko wageze kure, bizerekana ko watsinzwe ukongera ugahaguruka. Kandi wibuke ibi, nta muntu n'umwe uzakuzanira imbaraga, nta n'umwe uzakuvana mu bwigunge no mu kababaro, ni wowe ubwawe uzabikora. Iyo wamenyereye kubaho wenyine, witoza gutsinda wenyine, kubabara wenyine no guhaguruka wenyine, uba wubatse umuntu utanyeganyezwa. Ni wowe mukemurampaka w'ukuri kwawe. Wowe urimo kunyumva uyu munsi wumva nta mbaraga ugifite, wumva wananijwe n'ubuzima, ndakubwira ukuri ko ibyo wumva biri mu mutwe wawe ntabwo ari iherezo ryawe. Isi izakugerageza, izakubwira ko udashoboye, izakwereka ko hari abandi bafite amafaranga, yewe bafite n'ubushobozi, ariko ntizigere imenya uko wiyumva mu mutima wawe. Nta muntu n'umwe uzi inzira wanyuzemo, amajoro wasinziriye urarurira, ibikomere wanyuzemo, yewe ni wowe wenyine uzi ukuri kwawe. Fata icyo gihe cy'agahinda, umubabaro wawe, kwiheba kwawe, ubihindure umuriro wo gukomeza. Iyo ugeze ahantu utagisaba ubuzima bworoshye, usaba ubuzima bufite icyo bukwigisha. Ugomba kwiga kwiyubaka ku giti cyawe, kwishyiramo imbaraga, ugomba kuba umutoza wawe bwite. Icyo nshaka ni ukuzamura abantu, kububakira ubwonko bukomeye nk'icyuma, kubaho ukwizera, kuko intambara tubamo zirakomeye. Ubuzima n'iyi si tubayemo nibo bantu duhanganye nabo b'ikirenga. Isi n'ibibazo bizakureba mu ntege nke zawe, biba ariho bihera bigukubita kugeza igihe wacitse intege. Ariko niba nshobora kugufasha kubaka ukwizera no kwigirira icyizere kugeza aho nta kintu na kimwe kikubabaza, kuko uzi neza uwo uriwe. Gucibwa isoni ni kimwe mu bintu bikomeye cyane bibuza abantu gutera imbere muri iki gihe. Bibica mu mutwe, bibicira icyizere, bibabuza gutera intambwe. Ntukagire isoni namba z'ibyo wakoze mu buzima bwawe. Hagarara wemye, ubyemere, ubikosore, ubigire byiza. Ugomba kwiyubakamo umuntu ushobora kwihanganira igitutu cy'ikintu icyo ari cyo cyose uzahura nacyo mu buzima bwawe. Yego nibyo nkunda abantu, nkunda gukorera hamwe, nkunda kuba mu itsinda, ariko ubu buzima bwanjye nta muntu n'umwe uzi ukuri kwanjye kuzuye. Ntawe uzi uburyo mpangayika, uburyo magarara, uburyo ngerageza gukora cyane ngo ngere kure, kandi sinitaye ku bantu babyumva cyangwa batabyumva. Njyewe ndakomeza nkakora kuko nzi icyo nshaka. Njye nabonaga ndi umuntu woroshye kurusha abandi bose ku isi. Nari umwana wuzuye ubwoba kandi wiyaga. Inzira yonyine nabonye yo kwimenya no kwiyubaka ni ukwishyira mu bintu bikomeye cyane bishoboka. Inzozi zanjye zari zo kugira ngo nemere mu mutima wanjye ko ndi umugabo ukomeye cyane ku isi. Niyo mpamvu mvuga ngo nta kintu kimbabaza. Niyo ntego yanjye, ni uguhindura ibyo wiyumvamo, ibyo wifuza mu kuri. Aha niho hantu bigorana, niho hakenewe imbaraga nyazo, niho abantu bibaza bati ni gute umuntu ashobora gukomeza agakora cyane buri munsi. Igisubizo ni kimwe, ugomba kubigira inshingano, ugomba kubigira ubuzima bwawe bwose. Twese turi kugeragezwa, kandi inzira ijya ku ntsinzi yuzuyemo imitego, ibinogo, amarira, ariko uzageraho niba wihanganye. Ndashaka kukubwira ikintu cya nyuma mbere y'uko nsoza. Nawe uzakubaka, ni wowe ubwawe uzubaka ubuzima bwawe, umutima wawe, intego zawe. Nta ntwari itarigeze igwa, nta muntu ukomeye utarigeze arira wenyine nijoro. Ariko reka nkwibutse ko wowe uracyahumeka, wowe uracyafite umwanya, uracyafite icyizere, nubwo cyaba ari gike, ntabwo birarangira. Ibyiza byawe biri imbere, si inyuma. Intwari si uw'abantu bahora bashima, intwari ni uwabaye wenyine ariko ntiyigera areka kwiyubaka. Niba ushaka guhindura ubuzima bwawe, ntutegereze ejo, tangira uyu munsi, tangira none. Ubuzima ni urugamba, ariko wowe uri intwari. Gira icyizere, komeza urugendo, komeza urwane, kandi wibuke ko nta muntu n'umwe uzagutwara intsinzi yawe keretse ari wowe wayiretse. Motivation Speech, Rwanda Event TV.